vukuri yawubaha kandi ukunde abakubyaye ni itegeko rya gatanu ritubwira ngo wubahe nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'uwite ko imana yawe iguha abefeso igice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri ababyeyi bafatanije n'imana kugira ngo ubeho baraye amajoro kugira ngo wowe usinzire itoto ufite warikomeye mu mbaraga zabo none ubu bafite iminkanyari n'intege nkeya ukwiriye kububaha urakwiriye kubakunda ukwiriye kubahesha agaciro ndetse ukababera ubwugamo bageze mu zabukuru imbaraga ufite wazikomoye kuri bo kandi bigomwe byinshi bagurisha isambu bagurisha itungo kugira ngo bige amashuri cyangwa bagushakire urugo ubu niwe uramukiwe ukwiriye kubakunda kandi ukabubaha umvukuri ibyo ni byo bikwiriye umuntu wese satani yakoze imibare ikomeye cyane ubu ngubu yahinduye yatumye abasore n'inkumi abagabo n'abagore ubutegetsi bw'ababyeyi babukuraho none ubu ababyeyi nibo basigaye bubaha abana babo ndetse bakabatinya ibyo bikaba bizazana uyu muvumo dusoma mu mihigitabuki cy’imigani mirongo itatu ku murongo wa cumi na karindwi ijisho ry'useka se kumvira nyina rizanogorwa n'ibikona byo mu gikombe kandi ibyana by'ibisiga bizarimira ntawe nabyifuriza ariko umva ukuri jya ububaha kandi ubakunde ntugahage bashonje ntukambare bambaye ubusa ntibakagukenere ngo bakubure niwewe ibyiringiro byabo ishema ufite ni uba uri komoraho wamenyekanye bagushaka iyi nshuti utiyamamaje jya wumvira kandi ukunde abakubyaye bizatuma uramira mu isi kandi uzabona ubugingo buhoraho uzabirage n'abana bawe umve ukuri ubaha ababyeyi bawe imana idufashe kandi bidushoboze mu izina rya Yesu.